Land B Kutikon. Yo, story ya Sony. Yeah, okay. One day nabyutse ndi igifuri kubera high nyinshi cyane nari narayemo. Mfata phone ku musego, mpamagara Sonia, mubaza uko yaramutse, ambwira ko nyina ari ku. Sasa Sonia, hari ikintu nshaka kukubwira. Ngaho mbwira, tuza gato basi nyine wumve ndi kukumva. Sonia, urabizi ko dukundana, hashize iminsi umbeshya kuza kunsura, twanahuza nkabona uri kumpunga. Baby, bwiza ukuri, ese urankunda? Oya be, mubwije ukuri nyine ndagukunda, gusa hashize iminsi nyine tundi mu kwezi. Yo, aramfira zanje z'ababebe ngo home bara home, umukozi naho hari niwe uri kwita ku tuntu. Yo baby girl, ibyo uri kuvuga ndabyumva, niko bigenda nk'umukobwa w'i Gasabo, ugomba kumvira ugafasha n'ababyeyi. Gusa akanya gato basi usigaranye, uzajya umpamagara tuvugane. Ese baby, wamwe utazanseza? Yeah. Duhana proti, ambwira ko ikigoroba yaza kunsura nyine tukavugana tu. Gusa true story, tuzakomeza. Ah se man, kuki utumye nkora ibi bintu, bro? Yeah, let's go. Yeah. Ese Sonia, ese ukunda ko nkugurira, nkakurira, nkakujyana iyo basundira, amarira disi nkayaguhoza mu mutima, nkawujyana iyo batagera, mu Kagera aho izuba rinarengera, mu mayira niho nzagusundira, nkagukoma ibirenze ibyo gutangira. Kuri uwo munsi tuzaba tunibayira ibyahazaza Imana izadutangira, uwo musaza umwana uzamugenera, disi zaza tuzibayira. Baby girl, bizi ko njye nkwemera, baby girl, tuzangenda kwemera. Sonia, tuza, nukuri njyewe nukuri nkufite mu gituza, nukuri watumye ndeka kurira, ibiti naretse kubyurira, iri benga nukuri njyewe shyira hasi ubyibuke. Baby girl, nukuri njyewe ni njyewe, njyewe nawe, njyewe nshaka yuko umbyarira hungu nakobwa, njyewe nawe tugakomeza ku mihanda benshi abapipa bamanika. Nta n'impamvu yo kugira ngo njyewe nuze. Umva iyi mirongo, nta wundi njyewe nyandikiye usibye wowe, Sonia.